Ni bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Rutonde akagari ka Bwiza umurenge wa Kigabiruru ho mu karere ka Rwamagana baravuga ko bahangayikishijwe n'urugomo rukorerwa muri kano gace aho umwana uri mu kigero cy'imyaka 15 bukure witwa Nshizirungu Valence yivuganye mugenzi we nawe uri mu kigero cy'imyaka 16 witwaga Katabarwa Jean Bosco akaba yaramuteze avuye ku ishuri akamukubita inkoni ngo imeze nk'ubuhiri yaramaze imisa abaza avuga ko azayikisha umuntu yewe nari nicaye imbere y'umuryango w'agakoni noneho ngiye kumva numva ikintu kirabuze gupu ndahaguruka ndeba haruguru mbona umwana abirindutse hariya hagaruka ku ntuza abinduka agwa ahangaha nibwo ntangiye kubuza induru induru ndayivuza ntimana mana umuntu yishe undi muntu yishe undi yamukubise inkoni yahinyuma arabirindukira kuri utu tuntuza two hasi aragwaha icyo mbiziho ni uko umwana yahereye kera ategwa yabanje kujya ku ishuri avuye ku ishuri bamutegera ahantu hari agashyamba avuye ku ishuri hanyuma haje umuntu w'umukecuru aravuga ati uwo mwana muramuzi iki barirukanka bamanuka mu ishyamba umwana arakomeza arataha ubwo nyuma baje kongera guhurira ahantu hahurira abantu benshi tukunda kwita mu gasima abana baza kurwana abantu barababuza barababwira tumwe natahe n'undi atahe umwana yatahanye inzigo yuko azatega noneho umwana akamwica yaje kubaza inkoni yicaye mu rugo iwabo mu mbuga aravuga ati iyi nkoni nitica data izica undi muntu ntavuze uku makuru BTN TV yahawe na bamwe mu bana bagendanaga n'aba bana badusobanuriye muri aya magambo umwana yagiye kujugunya imbwa uwayijugunye ninde uyu nguyu watabarutse yego noneho bamutegera mu muhanda aramukubita noneho akagenda avuga ngo bari abantu ngo banyenjeje ngo nta n'ikintu nabakoze ngo none ngo baranwubise noneho ahura nawe akumubwira ngo Nshizirungu ngo wanyenjeho nyine uriya wamwishe aramutuka noneho yarera akabona arimo intambara akahita bo baragenda bakomeza bitaye Nshizirungu arabomeka abometse niko nabo baba bashatse kwihagararaho ngo bamukubite Nshizirungu nawe ashaka kurwana arwanye baramukubita noneho agiye iwabo bakamubwira ngo barabana ngo bakugeze kuriya ngo n'ubundi nta kintu tuzawukora akazaza aho aragira inzika avuga ngo n'ubundi nzamwica akazaza aho aragendana agahora n'inkoni ifite ipfundo rinini tukayumubaza tukavuga ngo hari kitazica umuntu aho abika inzika twifuje kumenya nimba uyu mwana wishe mugenzi we koko yari asanzwe yitwara neza mu baturage twashatse umwe mu babyeyi mubyara ntitwamubona kuko ngo yari yagiye kwa muganga naho nyina ari gukurikiranwa n'ubutabera kuko ngo uyu mwana aramaze kwica mugenzi we nyina yatangiye inzira zo kumucikisha niko kuvugana na se kuri telefone adutangariza ko uyu mwana atigeze yitwara neza kuko ngo n'icyamujyanye kwa muganga n'inkoni yamukubise ubwo yageragezaga kumufata kugira ngo amushyire ubutabera n'umwindi mu rugo rero njyanye aje kuza ntabwo yari ko nimenye aje kumufata rero yari kumwe na nyina nawe azi ko yishe umuntu ubwo rero nyina yaje aramufata aramenya ngo bari umwana nyine niba ugeze iwanjye nibwo yabonye abateye ibuye ku buryo amenera aho ye kandi nibwo yafataga itafari nyina hari intera bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu barahamya ko abana bamwe bo muri uyu mudugudu ndetse n'uyu wishe mugenzi we bari basanzwe banywa amatabi aho basaba inzego z'ubutabera ndetse n'iz'umutekano uko baba hafi kugira ngo aba bana bakomeze gushyikirizwa ubutabera kuko ngo bitabaye ibyo bazakomeza gukora amahano nk'aya ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi w'uyu murenge ariko akaba ari mu nshingano zo gusigarana uyu murenge mu gihe umuyobozi wari usanzwe uyobora ari mu kiruhuko Bwana Rugarukira Alexi imaze tumubaza icyo ubuyobozi bugiye gufasha umwana usigaye kuko we na mwene nyina bana imfubyi yadutangarije ko bagiye gukomeza kubaba hafi kugira ngo ubuzima bw'uyu mwana bukomeze bugende neza oya n'ubundi leta ifite inshingano zo gukurikirana abafite ibibazo nka biriya hazarebwa ikwiriye gukorwa kugira ngo ubuzima bw'uyu mwana busigaye bukomeze kubaho no kwiga hari n'undi mwana babanaga mubyara wabo usa nk'aho ariwe wari mukuru navuga ko ariwe wari warasigaranye inshingano z'ababyeyi nubwo nawe yari akiri mutoya
ubwo niwe basigaranye ubwo tuzakomeza kubaba hafi no kubafasha. Uyu mwana wishe mugenzi we ngo akaba yaramaze igihe yitwaza bimwe mu bikoresho gakondo birimo umupanga, inkoni ibajwe nk'ubuhiri byo kuzifashisha yica uyu nyakwigendera yishe nyuma yuko bakinanye umupira abona nyakwigendera bigatuma urwara inziku ntayemenye nk'uko abandi bana babidutangarije. Aba baturage bakaba bakomeza gusabira ubufasha uyu mwana usigaye kugira ngo afashwe na leta kwiga. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda. Ubwo twasuraga uyu muryango twahasanze nyirabarore Drosera ari nawe nyina w'uyu mwana kuko umugabo we yari yagiye guca inshuro. Tuganira n'uyu mubyeyi yavuze ko ubwo yabyaraga ku nshuro ya gatanu yabyaye abana babiri b'impanga maze umwe avuka afite uburwayi bukomeye bwo kuguru kw'iburyo kwari kubyimbye. Kuva ubwo ngo batangiye kumuvuza mu bitaro bitandukanye birananirana ahubwo uko umwana agenda kura ngo niko kuguru kwagiye kubyimba mu buryo bukabije kugeza ubu akaba agize imyaka irindwi agifite ubwo burwayi. Uyu mubyeyi yavuze ko uko gukubita hirya no hino mu bitaro bitandukanye bavuza uyu mwana ngo byageze aho ubushobozi bwo kumuvuza barabashirana, dore ko abaganga bari babohereje kumuvuza mu bitaro bya Murago byo mu gihugu cya Uganda ariko babura ubushobozi bwo kujyayo. Tuganira n'uyu mubyeyi yatubwiye imiterere y'uburwayi bw'uyu mwana n'uko bamuvuje ubushobozi bukabashirana. Ntirangiza kubabyara bari impanga ubwo nababyariye Musanze, maze kubabyariye Musanze abadogiteri baravuga bati umwana dore avukanye akaguru gatumbye. Ubwo kubera ko nabo batari bazi ikibyihishemo baravuga bati ubwo bizagenda birabyimbuka nuko bari baryamiranye mu nda. Ubwo ndavuza biranga bagira amezi atatu n'umukino ntibyari byaranze muri bari abatumbikaga baravuga ngo ntari imidindo baravuga ngo ni uburwayi yavukanye ngo bwakira. Ubwo nibwo bampaye transfer hari ku kigo nderabuzima cya Rugarama injiye ibutaro banyoreza CHK ngera na Faizari nyohereza Murago. Imurago rero mbajije amakuru yaho baravuga ngo ntago najayo ngo ibyuma byabo bibaga bihenze ngo najana nka miliyoni ebyiri ngo nanga itatu mu bitaro bikuru by'i Buganda. Nuko ubwo ngubwo rero maze kubura intege ndavuga ntubwo umwana nta kundi ubwo nibikira bizakira nibitekereza nuko umwana wanje atumbye ukuguru uko akuza agenda byimba ubu afite imyaka irindwi afite ibiro mirongo itatu na birindwi urumva izo myaka ntago zihuje n'ibiro afite ni ukubera kuremererwa kukugura afite. Ikindi uyu mubyeyi yavuze ko kibabaje ngo ni ukuba uyu mwana ageze igihe cyo kuba ari mu ishuri ariko bikaba bitamushobokera bitewe n'ubu burwayi hakiyongeraho no kubura ubushobozi bwo kumujyana mu kigo gishobora kumwitaho. Abandi bari kuja kwiga batahakarira ati nanje naja kwiga nk'abandi ariko ubwo nta bushobozi bwo kujana umwana kwiga nkazaja kumucura mba ndi kuja gukorera rubanda kugira abone ibijumba. Icyifuzo cy'uyu mubyeyi arasaba ubuyobozi ndetse n'abandi bagira neza kugoboka uyu mwana kugira ngo abe yavurwa ndetse abone n'uko yajya mu ishuri nk'abandi. Ubwo rero nibwo nari ndi kugira nti wenda mwasabira umwana ubuvugizi niba byashoboka akavuzwa iyo banyohereje kubera nta mikoro mfite nanga bitashoboka ubwo wenda bakanshakiraho kwiga kubera ko nta mbaraga afite zo kuja kwiga. Abafite umutima utabara bantera inkunga bakurikije mu mutima rwabo imbabazi baba babonye umwana uko ameze. Abaturanyi b'uyu muryango nabo baravuga ko ababyeyi b'uyu mwana bakoze uko bashoboye baramuvuza bigeze aho ubushobozi burabashirana hagati aho nabo bakaba batabariza uyu mwana kugira ngo abe yavuzwa. Yarabivukanye ariko noneho bamuvuje bigeze hagati babura ubushobozi bamarije kubura ubushobozi umwana araremba nta bufasha nta mikoro. None rero icyo nabona nuko hari leta hari yagira icyo yamufasha noneho umwana bakamuvuza ahari tukabona uko yakoroha tukamujyana no mu ishuri. Ntaho batamubujije ubwo bamwohereza mu bitaro bikuru bya Murago abura ubushobozi. Biraduhangayikishije cyane ubu kibari ku ishuri nk'abandi nawe akazagira icyo yigezaho ariko nta yashobora kugera ku ishuri. Nyine turi kumusabira ko wenda yabona ubuvugizi nawe akibona mu bantu nk'abandi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarama Ndagisaba Egide yavuze ko ikibazo cy'uburwayi bw'uyu mwana bakizi hagati aho ngo bakaba bagiye gukomeza gukomanga mu nzego zo hejuru no mu bagera neza kugira ngo barebe ko haboneka ubushobozi bwo kuvuza uyu mwana. Iki kibazo turakizi cy'uriya mwana urwaye twambukoye ubuvugizi tumuha amatike yo kujya kwivuza kuri mu bitaro bikuru bya Kigali CHK kandi ngo nawe yabibabwiye ntabwo yaherutse kugaruka tuvuga ko wenda ashobora kuba hari icyahindutse ariko ayo makuru y'uko bashobora kuba bamuhaye transferi yo kujya mu bitaro bikuru bindi nibwo tuyamenye baratonye tumusabe atuzanira impapuro bamuhaye twandikire inzego zidukuriye zishinzwe kuba zamufasha cyangwa se zamusabira ubundi bufasha. Turasaba akarere
turabandikira tubasaba ko bafasha ndakarere nako mu byo batuyihaye iminiro twamufashije no muri ndakarere kare kadufashije ariko turakomeza dukomange ku buryo niba yabonye koko transfere kujya mu bitaro by'i Bugande nabo barebe ko byashoboka nibindanirana nabo bazasaba inzego zibakuriye kuko ari na ministeri ishinzwe nyine kurengera abatishoboye ari nayo yacu ya Minaroke nabo bazareba ko haboneka ubushobozi. Kugeza ubu umuryango w'uyu mwana uvuga ko wagerageje gukubita hirya no hino kumuvuza mu bushobozi buke bari bafite maze bagurisha akarima n'agashyamba bari batunze basigara amara amasa babura ubushobozi bwo kujya kumuvuza aho basaba ubuyobozi ndetse n'abandi bagira neza kubagoboka dore ko ngo nibura kugeza ubu basabwa amafaranga agera kuri miliyoni eshanu. Wenda ngo wampa miliyoni itanu hari napfa gutega nka Jayo ngo bakoreshe ibizamini kubera baravuze bati nurangiza gukoresha ibizamini uzagaruka hehe mu Kigali turebe ico babonyemo. Gaston Nirembere, BTN TV.